murakoze cyane. Amazina nyitwa Nyagichiro Yvonne, tuye ku Kiziba, ndi umupfakazi mfite abana 4, ndi umuyobozi muri Wahumura. Uyu munsi wa none rero dushimye Imana kuko Imana yatubonye umwanya mwiza n'uburyo tukaza tukaba turi hano hantu. Imana ishimwe. Rero umugambi watuzanye hano, twaje gusura bene data bagize ibibazo muri zino ntambara, bapfakaye bagenzi bacu bahumura. Twaje kubasura mu buryo bw'umubiri no mu buryo bwo gusenga. Ubu rero dusohotse igiterane, twari mu giterane twarishimye, twumvise amagambo meza y'Imana. Ubu igiterane kirarangiye, tubahaye indoro, twabazana isukari yo gutekera abantu umunsi umwe, ubundi tubazanira n'ihuzu ngo bazambare bahingireho, tunabasura tunabaheza mpare ngo bakomeze bihangane mu bibazo bagiye bagira bitandukanye. Abamubona n'ababuze abagabo babo muri ibi bihe bibi twagize z'intambara. Rero tukaba tubahaye mpore, ubundi kandi namwe abatwumva tubakangurira kugira ngo mukomeze mufashe. Murabona n'abana batoya kandi bafite abana bo kuregwa, turasaba uko mwabatera inkunga mukabigishiriza abana, ubundi kandi mukanabafasha mu buryo bwo guteza imbere, mukabaremera amamashini bakiga imyuga, abandi bakiga amashuri ni batoya, hari abana batasigaranye abandi. Bose turasaba kuko mwabafasha, mwebwe mwese mutwumva n'ubundi muza mudufasha, none mukomeze mufashe bene data kugira ngo bakomeze barera abana. Murakoze cyane, Imana ibambere imigisha nyinshi. Urakoze cyane. Tukiri kumwe wari uvuze ko mwaje kubasura, ese no bwa mbere mugeze muri Bijombo muje gusura bagenzi bawe bahumura? Kabisa ni ubwa mbere, niryo rya mbere kugera n'abanyaminembwe, turi kumwe na bagenzi banje twazanye, ni irya mbere kabisa twifuje kuza kubasura. Okay. Ni abangaba nyine tubona muri kamera cyangwa hari abandi badahari? Hari bano bari muri kamera n'abandi badahari batabashe kuboneka, ariko nabo bose nyine turabasura. Murakoze cyane. Sawa, naje nitwa Nyagichiro, uzamuri akazi hano muri Bijombo ndetse ndi umuyobozi wabo. Sawa, nishimye cyane, apana bukeya, twanezerewe cyane kuko umura mu Minembwe yaje kudusura idufata mu mugongo. Nukuri turashimye Imana mu ijuru baheze umugisha. Iyo wikubise hasi umuntu utakubwira mpore, biza bisa nkaho mutari kumwe muri gahunda, ariko bakiza baza kudusura mu ijambo ry'Imana ndetse banaduhumuriza badukomeza batubwira ngo dukomere, ngo dufite umwami Yesu. Twarishimye cyane, turanezerwa cyane, ntacyo twobaheza, ndabizi kuko Imana itazikiranirwa izobahemba. Twashimye cyane ndetse dushima n'ukundoro batuzaniye, nukuri n'amahuzu batuzaniye, nubwo bavuga ngo nayo guhingiraho ndetse nayo kwinjirana, tuzohinjirana. Nukuri twanezerewe cyane cyane byimazeyo. Murakoze cyane, Imana mu ijuru ibaheze umugisha. Kandi ikindi nshongeyeho, kuko nyine yari amaze kubivuga umukuru wa Minembwe, yavuze ngo nukuri mugume mutuzirikane, timukadutekane timukatureke, ndetse timukadunaduhane, mugume mutube hafi, kuko iwacu haragoye cyane kugira ngo tubone ibintu biza bisa ngaho bitugoye. Nabo batugezeho biruhije, ariko barihangana. Namwe mukomere, musugume, namwe mudusukumire, bizoroha bitugereho. Ndabizi kuko neza musukuma amafaranga yazitugeraho kandi akadufasha n'abana bacu. Ndetse nk'uko bamaze kubivuga, harimo abapfakazi bamwe badafite abana ariko bifuza gusoma ndetse bifuza n'indi myuga. Ni ukuri muyibagezeho, tuzoguma tubazirikane kandi tugume tubasabira Imana. Murakaramba, murakagumaho, murakoze. Murakoze cyane. Abadukurikirana mwumvishije ko ibyo bari gusaba kandi mukomeze mubiteho. Nibi tuzi ko byavuye mu maboko yanyu, ariko n'ibindi barabitegereje. Tukaba turi kumwe na chef de groupement wa Bijombo. Tuguhaye ikaze. Murakoze. Ijambo rya mbere turashimye. Iki ni ikintu cya mbere tubonye n'umunsi wa none hano muri Bijombo. Iki giterane kiri aha ngaha cyaba abana b'abakobwa bahumure twasigiwe hano muri Bijombo, twabitewe n'intambara, kandi ibi byose byatewe n'ikibazo cy'intambara, ntizatewe n'ikindi. Ariko bukeye turabihanganira, abana turabafite, turabakomeje, turabatunze, turabarera. Ariko habaye ejo bundi mwibuka kuza kutugenderera no munsi wa none, mumaze kutugenderera muraza mushika hano mwebwe abantu bahumura ba Minembwe,
n'inkunga ya minembwe yose irabatumira avuga ngo nimuze muje kudusura. Ijambo rya mbere turabashimiye, bazavuga ngo udashima bari umurozi, ariko turashimiye pe zivanyeyo. Kandi ukundi ko ndashima mu izina ry'abashefu ba Bijombo bose kuri iyi mfashanyo mwatuzaniye. Ijambo rya mbere mwatuzaniye imfashanyo, ijambo ry'Imana. Ijambo rya kabiri mwatuzaniye imfashanyo iyo gutunga imibiri, ko ndumva muvuga ngo ni nkeya, twayishimye ni nini cyane. Ijambo rya mbere murabambise mutwandikiye aba bana, icyongeye icyo tugiye gutanga rekomandasiyo yacu iyi ngiyi ni ukutuba hafi no kudufasha kubera aba bana, kugira ngo mubafashe kandi nyine mubakomeze. Kandi natwe nubwo tubafashije turabafite turabatunze, ariko nanone ubushobozi ni bukeya, ibintu byaranyazwe, abantu bose basigaye ku musozi, uku turi kumwe nabo nubwo nabo ari uku bameze, ariko natwe twaranyazwe. Ariko twareba ubushobozi bwacu kugira ngo tubafashe bikatugora. None uno munsi wa none dushimye Imana yuko duhagararanye namwe, tubahaye rekomandasiyo, turabatumye ngo mudufashirize aba bantu kandi mubafashe. Uhere uko n'ababyeyi bafite abana, bamwe bafite abana 5, abandi bafite abana 10, abandi bafite 6, abandi bafite 1. Hariho n'abandi nyine bifuza kuja ku masomo ari abakobwa batakaye uko nguko bari aho ngaho. Tukaba tuvuze ngo mudufashirize abo bana basome, bahingirwe, bambikwe, barye, bubakirwa amazu, ijambo iryo ari ryo ryose barikorerwa, kuko nibo twasigaranye nabo, nibo bahungu dufite, nibo bagabo dufite, nibo duhagazeho n'ubu ngubu. Icyongeye tukaba dusabye ngo Bijombo mudutera inkunga, twebwe Bijombo icyo ari cyo cyose mubona kidukwiriye muzakiduhe hamwe rusange. Ukunguko abangabo nibo duhaye tuvugira cyane, nabo ndembe dufite, ni nabo batugoye batubabaje, ariko natwe hari izindi ngorwa zitari apfakaza, ariko none izi ngorwa izo ngibyo simbivugaho birebire cyane cyane ndabivuze, ariko cyane gushima kwacu kunini. Dushimye urugenze mwatoye mukaza kudusura, mukaba mushitse hano, mukaba mudukoreye iki gikorwa kingana gityo. Kandi cyongeye mugende muzatuvugire mutyo, muzavuge ngo Bijombo yaravuze ngo ifunguye amarembo aya ariyo yose irafunguye. Kandi mugende ngo muze mwinjire, umuhanu wari wo wose uri mu itorero ahariho hose muzavuga ngo nahamugirira igiterane, tubahaye karibu, muzahabe, muzahakorere, turi kumwe namwe, ntituzabaviririra, ntituzotandukana namwe. N'aba bana ntabwo twabataye, turi kumwe n'ubu, ntituba tunabavirira iruhande. Kugeza uno munsi wa none turasabye ngo iyo ombi ryacu dusabye mugende muri shitse rizemerwe, icyo gikorwa kibe kinini kandi kigaruke. Ndangiza aba bana nubwo abandi bose bazokorerwa ibintu, ndasabye uku nguku bari aha ngaha nta bushobozi bafite bwo kubaka amazu y'ibyatsi twari dufite yarahiye, bubakirwa amazu. Umuntu ari mu nzu aba afite isina rinini, bafite amasambu yo guhinga, tibafite ubushobozi bwo kuyahinga, ni batoya tibashoboye. Ariko ibyo byose ubu umuzigo tubahaye, icyo muzokora mushoboye mufite muzayibakorere. Ahasigaye murakaramba kandi murakarama. Ahasigaye muzotahira indasho nini, twayitanze intasho, abagabo ba Bijombo, abashefu ba Bijombo batanze intasho, ngo mugende muzoturamukiza abantu ba minembwe ngo turaho turakomeye. Kandi tushimye ku ndoro yanyu mwaduhaye, murakoze. Muri ari isanzwe izibuke kandi izwi n'abakeya, hano wonapfana abantu bino ntibayizi neza, bari tarabasobanukira, ariko yari ihari, abantu bakayimenya, ariko bakaheza abana agaciro, tubahaye agaciro kanini, ariko ntibari bazi yuko ifite igikorwa kingana gitya. Hasigaye uyu munsi twashakiriye iki gikorwa, ariko yari ihari. Murakoze. Ni ukubashimira cyangwa se nyine mbere dushimira Imana, kuko Imana niyo zose. Hari ikintu twe dutekereza ko hejuru y'aba bantu bacu nyine b'abapfakazi, njye natekereje ko ijambo ryo kwiheba rigomba kuvamo, bitewe n'impamvu Bibiliya zihamye ikavuga ngo Imana ni umugabo w'abapfakazi. Sinzi ko ntabimenye kubivuga, kandi bivuga ngo n'Imana ishobora byose. Icyo kintu dushatse gufatikanya n'abacu tuvuga kuko twe turi ku Mana ishobora byose, ntacadutera ubwoba. Rero dushimiye abavandimwe bacu bavuye mu minembwe badutera inkunga. Baravuze baswahili kila mwanzo ni mugumu, byari bigoye nyine kubitangiza. Ibyo mwagiye mubona bitafatitse byatewe no kutamenya no kubishigikira buke, mugabo nabyo tunabivuge, ariko cyane kutamenya niko kwabaye kunini.
rero kuko umuze nyine ishyize ku mavi kwivuga hamwe n'abashinzwe nyine aba bacu bahumura ni ukuri cyo twe dushatse kuvuga muri uyu mwanya yarizwe buke bitewe n'impamvu hari byenda abantu hari bashatse kuvuga ngo basuzugura abapfakazi umugabo ni bato n'ubu intambara abana ba invitation dufite rega ndagavuga wayerekana bati nyamukiranutse nyine ukumva kibaye ikibazo ariko rero nibuka kuko abakuru bavuze ko izina niwo muntu mama izina niwo muntu nyine ukiranuka kuko niko bimeze batugejeje ku ntambwe tutari tuzi ariko nyamara rero hamwe n'ababyeyi chef de groupement n'abacu nyine bari muri humura hamwe n'abakonseye babyitangiye bakabikora ntabe yanatubaye kure twatekerezaga kuko yari wo gushimirwa ikindi gikorwa kigaragajwe nuko imirimo bakoze hasigaye turabashimiye ubundi kandi abashefu hari bahagaze bose ni ukuri umutima gusa kwesaguzwa nuko ibyo twari dukwiye kuvuga cyangwa se ibyo tuvuze bivuye ku ndibaza umutima turabashimiye konseye natube hafi kuko igikorwa kibaye ni ngombwa ngo n'ubundi kizabe chef de gupima yavuze ngo ahanguriye iki gikorwa ngo ahantu hariho hose rebeho mubigeze vuba umucuranzi atarabacika noneho ndamubahaye n'uyu wanje aza bafashe kubacurangira muri kiriya gikorwa nimumutumiza nzamuherekeza murakoze cyane reka twumve konseye turavuga wambabarira njyewe nshatse gutera bahumura inkunga babwira ngo icyo mbahaye ni iki ngiki ntihagire umuntu uzobura umurima kuri bano bashefu mwabashefu muri abo bantu ntihagire uzobura umurima vuge cyane mwumve ntihagire uzobura umurima n'umwe uzuza guheza abandi bantu nimba ufite bahumura batanu aribo babanje guhabwa imirimo ubone guheza abaturaga umugabo afitekereza akabonza gusaba naka umurimo agatekereza ngo ndaza gusaba naka umurimo ariko abangaba ubuzi ni batoya n'abana kugira ngo atekereze ngo naka afite umurimo ntibishoboka aha akwiye gutekereza ni wawe nawe humura muzoza ubura umurimo uzugenda kwa shefu gutwaye umubwira ngo mpereze umurimo nidurwa yawe paka ubone kuva mu wiwe iryo jambo nijyo nari nsagaje kugira ngo ndibabwira kandi ndari bibukije cyane muri kore urakoze cyane urakoze cyane konseye sawa natwe twongeye gushima dushimira abayobozi bacu duhereye ku bashefu hamwe namwe muhamukora iyo mirimo ikindi ubundi dushimira bagenzi bacu twafatikanyije muri kino gikorwa kugitegura ari aba hano humura ya hano na humura mu minembwe abo bose nkaba mbashimiye twibanze kuri presidente Yvonne Imana imuheze umugisha twabanye muri byinshi twaraganiriye kenshi twapanganye byinshi kugeza uno munsi tugeze kuri uno munsi w'igiterane tuwusoza tukaba tuvuze ngo Imana mu ijuru yabashije kubana natwe Imana ishimwe ubundi by'umwihariko twaba tubashimira inkunga babashe gutera bagenzi babo cyangwa se babashe kudutera inkunga y'uburyo bw'amafaranga inkunga y'uburyo bw'amahuzu ya muhamuro bafite aha ubwo rero tukaba tubashimira tukaba tuvuze ngo muzatugarure gutyo kandi n'abatari muzahore mubagirira gutyo hamwe n'uko nkaba mvuga ngo mu buryo umuryango wa humura uyobowe na president nyamukiranutsi Imana yo mu ijuru izabaheza umugisha kandi muzahore muganduka murakoze